Dufite ibihamya. Mana, hari ibyo yadukoreye mu miryango yacu. Twarabyawe mu buhinja bwacu, mu gukura kwacu Imana iraturera. Imfubyi Imana yarazifashije. Shimwa Yesu. Hari abize amashuri bararangiza. Shimwa Yesu. Uyu munsi baragushima, barakora umurimo w'Imana. Hari ababuze ababyeyi ari impinja, ariko wababereye umubyeyi. Ibyo ni ibihamya dufite. Abapfakazi wabanye nabo bakomeza kukubahisha. Igihugu cyacu warakirinze ubwo twari mu icuraburindi, ariko uyu munsi turakuvuga. Izina ry'igihugu cyacu ryamamaye mu mahanga. Ibyo ni ibihamya tugufitiye. Itorero ryacu rya Cyahafi waraturinze ubwo twatangiye turi urusengero rutoya, ariko watugiriye neza. Twatangiye dufite korari imwe, ariko uyu munsi natwe urubyiruko tubasha kukuririmbira mu materaniro magari, tubasha kukuvugira ubutumwa hirya no hino mu gihugu. Ibyo ni ibyiringiro byacu. Ubuhererwa icyubahiro. Abarwayi warabakijije, abashonje warabagaburiye, waratwambitse, turabigushimiye. Ubihererwa icyubahiro, mukunzi mwiza. Haleluya. Uhabwe icyubahiro, uhabwe icyubahiro, uhabwe icyubahiro. Abari bafite imanza baraziburanye, uhabwe icyubahiro. Hari abo batwitswe, abari baratwiswe amezi menshi, izo nda zaravutse, twarakubonye. Amasezerano waduhaye agenda asohora. Ibyo byose ni ibihamya. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Ninde utagushima? Dufite ibihamya.